nyirebamo nagiye kubona mbona buri giti cyose kiziritseho inzoka ntabasha kubara inzoka nyinshi nyinshi zara naramanutse tutangiye kujya kurebamo gutyo mfashe igiti ntangiye kujya kurebaho ari kumbwira ngo doraho nzibonye njyewe mpita mubwira ntegera hirya ahubwo ni inzoka nyinshi ni nago ari inzoka imwe naba n'abadayimoni ntago ari inzoka rero zagurukaga zishaka kuza kumfata nkavuga mu izina rya Yesu zigasubira zikizi byari nka sangahe urusaku rwanjye byari nka saa tanu n'iminota kandi ubwo hari n'abantu hari n'abantu barantabaye barashungira abantu barashungiriye twica inzoka 18 zindi zose zigurukira mu kirere baravuga ngo iyo haza kuba TV 1 byari byanditse amateka iyo haza kuba TV 1 inzoka 18 mwarazishe twarazishe 9 zigwa kuri uwo muturanye izindi 9 zigwa iwanje abantu baba benshi bumirwa abantu barahurura batangazwa n'izo nzoka batangajwe n'izo nzoka rero bakiri kuzitangarira nibwo bafashe Data turakuzamuye dukeneye imbaraga z'umunyutse hembura abasore hembura abagabo hembura abagore hembura abakobwa duhe imbaraga dutumbagire aba ndi umumama w'abana batanu n'umwuzukuru umwe Yesu tukaba tumaranye imyaka 11 uwo ni we utuyoboye muri ibi bihe ubundi bana natwe uko bukeye ko bwije haleluya niwe umenye uko tubayeho niwe umenye ibidukwiriye Yesu aduhana umugisha amina mukaza urakomeye ndakomeye ndashimiye nejejwe no kuganira nawe reka dutangire ari ikiganiro cyacu udusengera dusenga Imana mbere ko twinjira mu kiganiro urakoze cyane Yesu aba umugisha mwami Imana data twese uri mu ijuru se w'umwami wacu Yesu Kristo aya masaha meza y'umugisha mwami twongeye kugushima kuko wabanye natwe ntiwegeze udutererana izina ryawe rihabwa icyubahiro warinze ubwoko bwawe bugiriye neza urinda abantu waremye utwongerera iminsi yo kurama nubwo benshi bitari bikwira ariko kubw'imbabazi zawe n'urukundo wagiye ubana natwe tuguhimbarije neza n'urukundo ufite tuguhimbarije uburyo ki ukunda ubwoko bwawe tugushimiye yuko Uwiteka Imana nyiringabo ujye utureberera ku manywa na nijoro ukatwitaho utajya udutererana izina ryawe niryamamare aka kanya keza rero k'umugisha reka tukuboneraho umugisha tukugeza uwa mbere kugira ngo abariho twiyoborera mahoro yawe aganze kuri twebwe yewe Uwiteka Uwiteka ngushimiye ko aka kanya keza ari wowe ukatwemereye ngaho ganza kandi utegeke urusheho kutuyoboresha umwuka wawe wera imbaraga zawe ziganze ubutabazi bwawe burusheho kutubonekaho cyane Mwuka wera tubeho mwinshi kugera neza kwa twomeho urakoze n'ushimwe kubikoze Imana Data n'Umwana n'Umwuka wera biganze urakoze Yesu amina amen ukazayi ndagira ngo mbere ko twinjira mu buhamya bwawe ijambo Imana igushyize ku mutima ari gisomera abantu badukurikiye mu munota umwe Yesu aba umugisha tunejejwe n'Imana mu mutima wacu ubwo urukundo idukunda kuko itajya utureka ngo dutererane igibana natwe ibihe byose twihimbarije ibyo yagize neza kuturinda rero yandindanye n'abana abana batanu n'umwuzukuru dukomeje kubana nayo ntijye duterana nubwo umutware w'umubiri adahari ariko Yesu turi kumwe atubereye byose haleluya yakomeje kuturinda muri iyo myaka 11 nta gikuba cyacitse muri twebwe nta nzara ikomeje kuturengera mbega ica mu nzira zose zitandukanye ariko tukagubwa neza haleluya izina ryayo ni ryamamare amen hanyuma rero ndumva nejejwe n'Imana mu mutima kuvuga ijambo ry'Imana habanza nkavuga ijambo ry'Imana aho gatoya ngakurikizaho ubuhamya tukongera tugakurikizaho ijambo ni byiza ni by'igiciro gikomeye kuko ijambo ni ryo ryaturemye ijambo ni ryo ritumye isi ibaho ijambo ni ryo ritumye abantu bose babaho iryo jambo ni ryiza kandi rijya rihembura uwemeye izina ry'Imana yacu nirihabwa icyubahiro amen duhereye ku Baheburayo 12:25 jyewe ntago nize nagarukiye mu wa mbere primaire sinagize amahirwe yo kwiga nk'abandi ariko
yera ikomeje kuntuma ubutumwa bwayo kugira ngo njye kuyivugira mu bakomeye n'aboroheje bo mu bihugu irambwira ngo babwire ndi Uwiteka nzabana nawe kandi nzaguha ubwenge budasanzwe irangije irambwira ngo ni njye Uwiteka kugira ikirema nkagikomeza iyo nategetse ibintu byose biranyumvira Imana ihimbazwe ko yamirishije muzingo w'igitabo irambwira ngo n'abafite Bibiliya nzayivuga n'abantayifite nzayivuga bivuga ngo rero ngiye kuvuga ijambo n'ubundi Bibiliya ndayifite ngiye ariko cyane cyane si ngombwa no kureba muri Bibiliya cyane kuko wite ku buhanga yaduhaye Bibiliya mu buryo bw'umwuka irahari mu buryo bw'umubiri nabwo ikaba ihari ariko ni byiza ko tuvuga ijambo dufite Bibiliya ni byiza yego Abaheburayo 12:25 aravuga ngo mwirinde mutanga kumva iyo ngiye iri kuvuga ngo kuko babandi batakize kuko banze kumvira ababuriraga rimwese ngo nankaswe twebwe nimba turi gutera umugongo iri kutuburira rimwe ijuru ijwi ryayo ryateye isi gishyitsi icyo gihe ariko birasezeranije ngo hasigaye rimwe gatera isi gishyitsi ariko siyo yonyine ahubwo n'ijuru naryo iryo jambo ngo hasigaye rimwe risobanurwa ngo gukuraho ibibasha kunyeganyezwa kuko ari ibyaremwe kugira ngo ibitabasha kunyeganyezwa bihoreho nicyo gituma ubwo twakira ubwami butabasha kunyeganyezwa dukwiriye gukomeza ubuntu bw'Imana kugira ngo tubone uko tuyikorera tuyitinya tuyubaha kuko Imana yacu ari umuriro ukongora Imana idutabare Amen. Dukwiriye kuyikorera tuyitinya ndetse tuyubaha kuko utayubashye ntiwayitinya utayitinye ntiwayubaha rero abantu bakwiriye kumva icyo umuburo w'Imana uvuga kuko Imana ntiyatuma ibiti cyangwa ngo itume umuyaga ahubwo ituma abantu yaremye kugira ngo bageze kuri bagenzi babo icyo Imana ivuga hanyuma icyo Imana ivuga ni cyiza kuko iyo ikivuze ibishaka kugira ngo irengere abantu ntabwo ibishaka kubarimbura ariko abantu bakabifata ukundi kuntu ariko babwiwe amakuru kuko ijambo ryayo ryarambwiye nararisomye numva rivuga ngo abimana ikunda irabacyaha iyo bacyashye bakumvira bibagirira umumaro yego irindi naryo rikavuga ngo nitwirinde tutanga kumvira kuvuga rero nimureke twumve Imana ikiri kuvuga muri iyi minsi kuko ikiri kuvuga no kugira ngo abantu bahindukire bayubahe bace bugufi kugira ngo ibagirire imbabazi n'ibambe Imana itugirire neza Amen. Muri make ni iryo jambo tugejejemo icyo numvishemo nuko abantu bakwiye kumva umuburo w'Imana inama Imana ibagira kandi nyuma yo kubyumva bakihutira kwegera Imana kuko Imana umuntu ikundira mu cyaha yego hari ikindi warenza ku ijambo mbere ko twinjira mu buhamya Imana ni urukundo nagira ngo buri muntu wese ugerageza kumva ijambo muri iyi minsi icyo Imana iri kuvuga akwiriye kuryumvira kandi akariha agaciro kuko ryaziye umwana w'umuntu ntabwo ryaziye ikindi kintu ryaziye abantu kugira ngo bahinduke no guca bugufi kandi cyazanye Yesu no kugira ngo abantu babone ubugingo kandi babone kugubwa neza ntabwo icyari cyamuzanye ko ari ukugira ngo aturimbure ahubwo ko ari ukugira ngo atugirire neza icyo gituma atuma intumwa nyinshi kugira ngo abantu benshi babashe kubyumva bahinduke buriya icyatumye itarimbura i Nineve ni uko Yona yahageze yahavuga ubutumwa umwami waho yarangiza akabyumva agatanga itangazo yamara gutanga itangazo akabwira abantu bose ngo nibace bugufi bahinduke abaja n'abajakazi ndetse yarangiza akavuga ngo ni amatungo nayo najye mu biraro byayo bagasenga amasengesho y'iminsi itatu biyirije ubusa basaba Imana imbabazi ku byaha n'ibicumuro bakoze yarangiza bakisiga amavu bakambara ibigunira kubwo guca bugufi imbere y'Imana Imana ibonye uwo mutima bagize wo guca bugufi isanga nibyo yashakaga kugira ngo bahinduke icyatumye ibwira Yona ngo genda ubaburire ko ngiye kuza kuharimbura kwari uko hari ibyaha by'indengakamere bakoraga byinshi bitandukanye kandi bidahesheje Imana icyubahiro Imana yabaremeye gukora ibyo gukiranuka ntago yabaremeye gukora ibyaha n'ibisa nabyo ahubwo yabaremeye gukora ibyo gukiranuka no kuyubaha no kuyubahisha rero ibonye guca bugufi bagize ibagirira imbabazi igihugu ntiyakirimbura natwe ndagira ngo amahirwe twagira nuko abantu bose bahinduka abantu bose bagakiranuka bakava mu bidafite umumaro bagahindukira Kristo bakamumenya barangiza bagakora ibyo abasaba bakagendera mu nzira bashakamo batari bagendera mu nzira ariko bashakamo
hari ikibazo gikomeye. Rero birakwiriye ko duhinduka, birakwiriye ko abakomeye bahinduka, aboroheje bagahinduka, twe twese mbega turi mu isi, tukamenya Imana by'ukuri, tukamenya n'iki ishaka n'iki ikunda. Kuko iyo ufite umwana, uyu mwana umutoza imico yawe. Iyo umutoje imico yawe, umwana akanga kuyigenderaho, ababaye ikivume, ababaye umwana utumvira, nyine nawe ntumukunda nk'abakumviye. Birakwiriye rero ko dukwiriye kumvira Imana kugira ngo itugirire neza. Imana ishimwe. Amen. Urakoze cyane ku ijambo ryiza utugejeje. Rero ndagira ngo dutangire n'ubuhamya bwawe. Umwanya ni uwawe. Ubuhamya bwanjye nturuka mu bwana. Nuhere mu bwana kugeza uyu munsi mu ncamake. Nturuka mu bwana mu ncamake. Mfite imyaka ine. Nabayeho ndi umwana mutoya nyine mfite imyaka ine, igihe kiragera biba ngombwa ko mama na papa batandukana. Bamaze gutandukana, mama ajya ukwe, papa nawe asigara ukwe, yishakira undi mudamu. Uwo yashatse mu ncamake, icyo nshatse kuvuga ni uko Imana irengera umuntu, kuko ibizi ko izamubonamo umumaro. Nangije mbana na papa n'uwo mukadata, igihe kigeza nta muri wese, antaye muri wese hejuru imburabutura igikondo niho twari dutuye. Anjyanamo anshyiramo, amaje kunshyiramo arisohokera arakinga. Amaje gukinga hejuru imburabuturo, hari hari umugabo wicaye nimba yarasengaga kuko yari afite Bibiliya. Arangije icyo gihe ndakeka nari ngize imyaka irindwi, kuko yanjyanye mfite ine, mama yansize mfite ine, ngize nk'irindwi kuko nateruraga akabido najyaga kuvoma. Ndangije rero aza kunjyana muri wese anshyiramo, amaje kunshyiramo hejuru imburabuturo hari umugabo wari wicaye mu gashyamba kari gahari, abona ko anjyanyemo asohotse atansohokanye. Arangije afata ingufuri ashyiraho, arangije arigendera. Wa mugabo amanuka yiruka cyane, araza aravuga ati ariko hano mbonye hinjiramo umumama ufite umwana amushoreye. Agezemo amusigamo, amaje kumusigamo arisohokera aragenda, kandi yakinze. Akinze mbona ko umwana ashobora kuba agize ikibazo, mwakingurira ngufuri tukareba uwo mwana nimba agihumeka. Kuko nzi neza ko iyi nzu turi kubona ku muhanda nubwo ari gatoya, ariko nzi ko ari tuwarete. Rero barakinguye bica ingufuri, bisha ingufuri, bankuramo, basanga iki gihimba iki cyasigaye. Hejuru ntihamanutse, ariko wowe nyirizina yabikoze azi ko namanutse, azi ko byarangiye. Ariko ndashima Yesu ko yankuye mu rupfu icyo gihe. Wari ufite imyaka ine? Nari mfite irindwi. Irindwi, nuko ndashima Yesu. Nyuma y'ibyo rero naje kubaho, igihe kiragera mbaho gutyo, ndakomeza mbaho igihe kiza kugera biba ngombwa ko nza kuba umukobwa w'umwangavu. Biba ngombwa ko nyine nza kubyara umwana w'umukobwa. N'ubundi biba ngombwa ko mu rugo byanga, mbaho mu buzima butari bwiza, ariko Imana indindiramo kugezana n'uyu munsi. Murabona ko ndi muzima. Byabaye ngombwa rero ko nza gushaka umutware. Bigenda neza, turabana mu mahoro. Igihe kigeze biba ngombwa ko ahura na akisida, akora impanuka. Ari akoze impanuka, nasigaranye abana, bigenda neza, nkomeza kubana n'Imana, sinegera nyivaho. Kuko nubwo byari bimeze gutyo, nakundaga gusenga, nkomeza gusenga n'inginga Imana ngo izandengere ibane nanjye. Ubwo rero uwo nyakwigendera yagiye asize mu nzu y'inkodeshanyo, nkomeza kwinginga Imana, ndayibwira ngo Mana numpa amazu, nzagushima, nzakuvuga ibigwi, kandi nzagirira neza umuhisi n'umugenzi bitewe n'ineza yawe uzaba wanyeretse. Kandi akarusho uzampa inzu zo gukodesha kugira ngo nzagire abapangaye. Ntuzaza akeneye icumbi, nzamuha icumbi. Nuko rero ndashima Yesu ko mu nzu y'icumbi, mu icumbi nari ndimo, byabaye ngombwa ko ndivamo, Imana impa inzu. Impa inzu y'ibyumba bibiri na saro. Iyo nzu y'ibyumba bibiri na saro nza kuyigurisha, mbona ahandi hantu hanini.
mba muri ubwo buryo mbaho neza ndera abana ndakomeza ndabarera bigenda neza igihe kigeze rero noneho kubera ko nari napfakaye nkiri muto neshombosho ndi turakora ubukwe tumaje gukora ubukwe turabana tubyara na gatatu tumaje kubyana na gatatu rero kuko umutima we sinari nkwozi igihe kigeze aravuga ngo icyamuzanye yarakibonye biba ngombwa ko antana babana ashaka undi mugore aho yanyujije ni henshi nagombaga kuba naribagiranye ariko Yesu agenda tureberera dukurira mu nzira inzitizi ibitwitambitse akagenda bidukuriraho kubwo gusenga kuko gusenga ari bwo buzima gusenga niyo mibereho iyo yasenze umenya amakuru ibyo wahura nabyo byagombaga kukuzitira Uwiteka akabigukuriraho utari wabigeraho ikakugirira neza yangiriye neza rindu indinda akaga n'amakuba nagiye mpura nako ni kenshi naciye ahantu henshi kugira ngo nkorere Imana nabanje guca ahantu irabanzira ncura imaje kuncura inkura mizahabu nziza impa gutambuka njya kuyivugira bigenda neza aho rero yagucishije niho dushaka kumenya aho yagucuriye ikaguhindurira mwizahabu n'icyuma ikoresha naturanye n'umuntu tubana neza amahoro igihe kigeze rero ibyo namuhaga bishize ntakiri kubibona neza uko nabimuhaga arambwira ngo natangiye kwishyira hejuru ngo araje anyerere arambwira ngo nibyo ntunze byose ntacyo nzongera kubona rero yantwaye igicucu cyanjye ashyingura munsi y'urugo rwanjye akoresheje imiti y'uburozi nyine ngo bararoga ariko shima Yesu ko nararwaye igihe kinini cyane kuko nari mfite akabotike ariko akabotike kashize ndimo ndivuza gashira ngenda nivuza gashira babirya ntabicuruza ariko shima Yesu ko icyo gihe yarandengeye kuko nari ngeze mu gihe cyo kugenda nitega ngo amaraso yaranshizemo ariko nkomeza kwinginga Imana ngiye gusenga rimwe ahantu barambwira ngo Uwiteka ashyizeho iherezo yambwira ngo ntabwo azongera kundoga ukundi niyo yandoga ntacyo bizantwara nubwo byangera ariko ntibizanyica nuko ndashima Yesu rero ko yangiriye neza ibyo byose barabyerekanye berekana iyo sanduku ndayibona ibintu byose yavuzeho barabitaburura nshima Yesu ko yadutabaye batabururira iyo sanduku adutabarira mu gusenga iyo sanduku barayitaburura agasanduku kareshya gutya kareshya uko kareshyaga gutya gasize verine kubera ko uko biri kose narivuje nivuza ahantu hose nakwivuza bakambwira ati ntibashobora kubikurura ntibashobora kubikuraho biri ariko ngeze mu nzu y'Imana Imana igaragaza aho ibyo bintu biri Imana irantabara ingirira neza inyongerera iminsi yo kurama nihimbazwe narakize rero maje gukira nabwo haciyeho igihe kitari gitoya igihe kigeze n'ubundi anyoherezaho inzoka nyinshi imbere y'umuryango mu giti cyavuga cyane imbere y'umuryango abavuga abahanuzi bajya baza bakambwira ati senga Imana igukubitira umuriganya senga Imana igukubitira umuriganya babimbwira ari batatu ndabyanga gusenga nkabyihorera ariko umuriganya mu bigaragara yari yarinjiye kuko mu miryango icyenda nari mfite nta mupangaye n'umwe nari mfite nari maze amezi atatu nta mupangaye n'umwe mfite hanyuma umuriganya sinumvaga uwo ari we numvaga umuriganya ari umuriganya w'umuntu ntabwo nari nzi ko umuntu yakuriganya akoresheje imyuka mibi ntabyo nari nzi ndangije rero nibwo yakoze gahunda zo kunyoherezaho ibyo umuntu wa kane aragaruka arambwira ngo none se ko wanga gusenga abana bawe bazahura n'ibibazo nawe ugahura n'ibibazo ko mugiye gupfa muzize umuriganya ubinjiranye kuki udasenga amasengesho y'iminsi ibiri ko nayo iminsi irindwi wayasenze Imana ikagutabara kubera icyo iminsi ibiri yakunaniye rero yarankubise amaje kunkubita arambwira ati no kunyica yanyica kuko yabiherewe uburenganzira kuko ntari kumvira umwuka w'Imana ankubise nasenze nsengeshejwe nuko ankubiswe n'umunyamasengesho nuko ninde wagukubise ni umugabo wankubise ntago yaratambutse atambutse aho nari indi nicaye arambwira ngo niki gituma utumvira Imana umuntu wari utumwe n'Imana aragukubita arambwira ngo kuki utumvira Imana ni ukubera iki utumvira Imana kuki ugiye gutuma abana bawe bapfa nawe ugapfa ese iyi nzu ni iyi mitungo nisigaramo yonyine
mwarangiye nibyo bizakubera byiza rero nasenze nsengeshejwe nuko nkubise sinasengeshejwe nuko arabariganya kuko abariganya sinarimbaze rero narasenze maje gusenga amasengesho y'imisi ibiri nahawe nyatangira bukeye bwaho yarayankubise nyatangiye ndayasenga buracya bigeze ku munsi wa kabiri nyine ndibuze kuyasoza nimugoroba niho byageze nko mu masaha yine ngiye kubona mbona umuntu wa mbere umusore witwa Frank w'umugande araza arambwira ngo bandangiye hano ko hari inzu y'icyumba na salo ndamubwira ngo irahari uyikodesha ngahe nayikodeshaga 20 ariko kuko nari nzi ko ari bunkatuze mubwira 25 mubwiye 25 arambwira ngo none se wishuza ameza angahe ndavuga ngo nabiri yahise afata inote 10 ahita azimaze 50,000 ameza abiri abarayanyishyuye turimo turandikirana hahita haza undi nawe arambwira ngo w'umugabo ukuze arambwira ngo bandangiye ko ufite inzu y'ibyumba 2 na salo ndavuga ngo ndayifite arambwira ngo ikodesha ngahe ninyikodesha 35 nawe nari nzi ko ari mu nkatuze byari najyaga nyikodesha 30,000 ariko ntiyankatuza nawe ampa 70,000 rero bose batandukanye umwe agenda n'undi agenda kuko umwe yahasanze undi uwo ngo arambwira ngo azaza gufata azaza kwinjira mu nzu waciyeho ibyumweru 2 undi nawe arambwira ngo njyewe ndahita nyizamo uwo wayijemo mbere Frank rero niwe waje abonye inyoni igurutse igiye ngo yitwa Matene igiye muri cya giti cy'umwembe cyari imbere y'umuryango wanjye agenda yikurikiye ajya kureba aho agiye kurebamo abo abonamo inzoka ebyiri abonyemo inzoka ebyiri ahita avuga ngo nibaze bandebe kubera ko nari nagiye ku rusengero gutanga icyacumi bamaje kunyishyura 120,000 nahise njya ku rusengero mu rukiri gutanga icyacumi ngezeyo kugitanga mba ndagarutse ngarutse ngigera mu rugo neza ntari nagera aho bari neza haruguru yo mu rugo umwana aza yirukanka ati barambwiye ngo hari inzoka ebyiri muri kiriya giti rero namanutse nihuta kuko yaravuze ngo ninza n'ibiti bibiri tuzice namanutse gufata yantuza bya biti mpita mbijyana kugira ngo tuzice mu giti kimwe na nyafata ikindi nyirebamo nagiye kubona mbona buri giti cyose kiziritseho inzoka ntabasha kubara inzoka nyinshi zara namanutse tutangiye kujya kurebamo gutyo mfashe igiti ntangiye kujya kurebaho ari kumbwira ngo doraho nzibonye njyewe mpita mubwira ntegera hirya ahubwo ni inzoka nyinshi ni ntago ari inzoka imwe naba ni abadayimoni ntago ari inzoka rero zagurukaga zishaka kuza kumfata nkavuga ni mu izina rya Yesu zigasubira zikizira byari nka saa ngahe urusaku rwanjye byari nka saa 5 n'iminota kandi ubwo hari n'abantu hari n'abantu barantabaye barashungira abantu barashungire twica inzoka 18 zindi zose zigurukira mu kirere baravuga ngo iyo haza kuba TV 1 byari byanditse amateka iyo haza kuba TV 1 inzoka 18 mwarazishe twarazishe 9 zigwa kuri uwo muturanye izindi 9 zigwa iwanje abantu baba benshi bumirwa abantu barahurura batangazwa n'izo nzoka batangajwe n'izo nzoka rero bakiri kuzitangarira nibwo bafashe kubera ko zimwe zazagoye iwanjye hari benshi ni uwo ngo hari abandi bari kwibaza ahantu izo nzoka zivuye zingana gutyo bari kuvuga ngo hakaje inzoka ebyiri cyangwa imwe ntabwo haza inzoka zingana kuri atari zo baterereje umuntu ngiye kumva numva ijwi rirambwiye ngo ngiye kukwereka uwari wabikoze rero nagiye kubona mbona aturutse ruguru uwo muturanyi araza agera mu rugo ageze mu rugo aravuga ngo aba bantu benshi bari hano bari gukora iki hano baramubwira ati dore icyo umuturanyi wawe icyo yabaye ati izi nzoka zingana gutya zageze ku muturanyi wawe ati ubu si umurozi wa muroze si umuntu wabyohereje ibi bintu aravuga ngo ngo ni iki gitumye ngo umwica ababaturanyi ngo abaturanyi ko ntacyo baba batwaye ngo se ko batabaririye abana ngo mubishe mubashaka wiki abantu batangira rero gushaka kumukubita batangiye kumukubita ijwi rirambwa ngo babwire bamureke igihe nikigera nzamugaragaza nubwo agaragaye akaba agaragaye uyu munsi ariko hari igihe nzamugaragaza neza noneho bakamureba neza uhumure ntacyo uzaba imbaraga ze zose narangije kuzicaga intege hanyuma rero ndashima Yesu ko yankijije izo nzoka akandengera akabana nanjye yarakoze kuko zari kutugirira nabi zari imbere y'umuryango ku giti cy'umwembe cyari gihari ariko ndashima Yesu ko yaturengeye amena hanyuma rero igihe kigeze byabaye ngombwa ko
nanone hashira yandi mezane arongera twoherezaho imbwa nyinshi tubyutse dusanga hari imbwa nyinshi zirenze 30 zari imbwa 35 nzisanga mu kazinga kiwanje kubera ko nari mfite ahantu pariseri nini cyane irimo urutoki irimo ibiti bya avoka hari harimo ibintu byinshi hanyuma nsanga rero zirimo ari nyinshi ngira ikibazo gikomeye ku buryo twumvaga dufite ubwoba ku bw'izombwa abana banjye bagahunga bafite ubwoba ariko ndavuga nti mu izina rya Yesu ntacyo zizadutwara tubaho ngo abantu batangira kunyita ko mfite ifamu y'imbwa abandi bafite ifamu y'inka numva birambabaje cyane mfata amasengesho y'umunsi umwe yo gusenga mbwira Imana nti ndagusabye ngo ndengera wandengeye kuri byinshi ariko noneho zino mbwa nazo ntizakunanira imbaraga zishe ziriya nzoka ntago zananirwa kwiciza imbwa ntabaru ndengera ungirire neza unyiteho ntundeke ntundekure ungirire neza untabare rero narasenze ndasenga ariko nsenga icyanteye gusenga si ikindi nari nabyutse nsanga zafashe umuryango w'inzu wari uriho urugi rw'ingunguru zirawuca zinjiramo rero mpita mbona ko ari abadayimoni mpita nsenga ndavuga ngo ntago ari imbwa zisanzwe ahubwo zifite imyuka mibi narasenze rero nsenze mu masaha ya ninjoro nka 8:30 hafi 9 ingwe iraza irazica zose nta nimwe yarokotse hanyuma yari ibashije gucika yacikiye ku muturanyi witwaga Felesiane twari duturanye wabaga inyuma y'urugo rwanjye ku yindi nzu twari duturanye icikira mu kikoni cye harimo umuhungu wajya guraramo yambwa ingwe irayica imaje kuyicira aho ngaho isiga igipfu cyayo aho ngaho irangije ingwe irigendera isigaho muri iyo nzu ingwe mwabwiwe n'iki ko ari ingwe niwe wabitubwiye uwo mwana kuko yaratubwiye ati ikintu cishe zino mbwa nakibonye ni ingwe yansanze mu kikoni ndimo yiciyemo n'indi mbwa irimo muze mujye kuyireba hanyuma rero shima Yesu ko yandengeye ariko cyane cyane ukuntu yangiriye neza yangiriye neza ibana nanjye ntiyigeze indeka rero za mbwa nagize ikibazo cyo kujya kuzijugunya mbura bazinjugunyira numva ngize ubwoba ndavuga nti umuntu kwazo se hari hari zingahe ubwo mu rugo 34 zose se zapfiriye aho zapfiriye aho zose nta nimwe yigeze irenga ubutabazi bw'Uwiteka bwari bwangezeho kuko ingwe yaraje irazica zose twaraye twumva ibintu bitaka imbwa zitaka zigonga ariko tubyutse nyine dusanga nuko byagenze ariko urugo rwanjye nyine rwari rwuzuye mu imbwa hano muri Kigali hano muri Kigali hari amurukiri rukiri ya mbere hanyuma rero byabaye ngombwa ko abayobozi umuyobozi w'umutwara sibaza ahageze yitwa Gasaho nk'uyu animari araza arareba arebye ibintu byambayeho biramuyobera aravuga ati se ubuye umuntu ibi bintu arabikura muri urugo ati nuko rero yatangiye kumvugiye kunkorera ubuvugizi yahamagara ruguru ku murenge ku kagari bumva ibyo ibyambayeho nuko bamwe baramanutse baza kureba bahageze rero abantu babaye benshi mu rugo biba ngombwa ko nta muntu wagize icyo avuga kuko nari nasabye Imana ntihagire umfata w'ijambo bambwiye ko mfite ifamu y'imbwa hatagira uwongera kumvugaho ayandi magambo nibabireba bumirwe ahubwo aho nshakira ubutabazi rero ninjiye mu nzu mbonye abantu bakomeje kuba benshi ninjira mu nzu mpfukama imbere y'igitanda ndayibwira ngo Mana afite 400 yonyine n'ibiceri 400 nari mfite byonyine bitarenga nibaza gukuntu ziri buhave byanyobeye nari maze iminsi ifite inyatsi y'ubukeneye bumeze nabi ariko ndangije nsaba Imana ndayibwira ngo waravuze mu ijambo ryawe ngo dufite icyo uhereho hera kuri 400 mfite untabare ungirire neza kuko njye nta bundi bufasha nabona nta bundi butabazi keretse wowe niwe wantabara rero byabaye ngombwa ko ya 400 nyankomeza kuyabika nari nyafite mu ntoza mu mufuka w'ijipo ndayihorera noneho ndi mu bandi nikoreye akaboko abandi nabo bumiwe byabayobeye ariko ntabari kuvuga byabacanze nibwo nagiye kubona mbona hirya yanjye haturutse abana babiri b'abahungu b'abasore bambaye nabi nk'abagiye kwahirira inka bafite nanjoro nanjoro n'imbuzizi baza banganaho baraza baca mu bandi baraza bamfata akaboko bagakura ku mutwe barambaza ngo mukecu ubu nabaye inkumi mbona ndi mutoya ariko icyo gihe kubera ibibazo nari mfite nari narabaye ukuntu bimeze nabi nuko nanyije baravuga ngo mukecu ngo ni iki se wabaye ko tubona wihebye wikoreye amaboko ni iki ndavuga ndetse bana banjye ntimurebe ibyambayeho barangije baravuga ngo ibyakubayeho ni ibise ngo humura tuje kugutabara bahita bambwira ngo dushakire 400
buri muntu anwe icyayi nirindaze buri muntu anwe icyayi nirindaze tujye kubikujugunyira ya magana ne warufi ya magana ne nabwiye imana ariko nibagirwa ko nabwiye imana bya bindi magana ne ngo intabare niyo mfite impereho ndabyibagirwa ndayabima numva bidashoboka barangije barambwira ati turabona udafite n'imifuka reka tujye kugushakira imifuka tuze tubikujugunyire niturangize turaza uduhe magana ne yacu ndavuga ni nta kibazo baragiye basubira mu nzira baturutsemo bazana amagunira abiri ya magunira ya kera barayacomekeranya barabitunze guturuka saa mbiri n'igice za mu gitondo bageza saa munani ari njye sinabakurikiye ari abayobozi ntawabakurikiye bose bahise bigendera bari bari aho ngaho hanyuma nagiye kubona mbona baragarutse barambaza ngo nta yindi mbwa se sigaye nayo ngo tujye kuyikujugunyira mpita mbabwira ngo hariya ku baturanyi hari imbwa iriyo yagiye mu kikoni nayo yayiciyemo mu kikoni n'ingo yazishe bahita bajya kuyizana nayo bajya kuyijugunya mfite ibihamya rero bigaragaza ko Yesu agirira neza abantu bamwubaha Imana rero yangiriye neza barabitunze barabirangiza barangije kubijugunya ntawabakurikiye ngo arebe aho babijugunya kandi murabizi ko imbwa ari mbi imbwa ziranuka imbwa niyo yaba ari imwe ugiye kuyijugunya leta yagukurikirana bakareba ahantu ugiye kubijugunya abayobozi b'umudugudu cyangwa bakagari mbega aho ubu aho bibereye kandi koko biranumvikana imbwa ni ikintu kinuka cyane mbega muri make ni umwanda ni ikintu kibi cyane ariko nibajije ukuntu izi mbwa ahantu bazishize ndavuga n'ahantu babitaye noneho baraza kumbaza ahantu babishyize numva nsigaranye icyo kibazo ariko rero nshima Yesu uko yandengeye akabana nanjye bagarutse bambaza amagana ane yabo ndayabaha ariko mbafata amaboko mbajyana mu nzu ndabasengera kuko nzi ko imbwa ngo ari ikintu kibi ndabasengera mbaturiraho umugisha w'Imana ndagije ndababwira nti mugende nubwo nta kintu mfite igihe nikigera Yesu akangirira neza nzabitura rero ntiwayoberwa umuntu wakugiriye neza igihe cyarageze nza kugira amafaranga nongera gucuruza boutique bigenda neza mbona amafaranga ibintu bigenda neza mbona amafaranga mbega numva ntekereje kuri ba bantu bangiriye neza nkajya mbatekerezaho nkajya nikanga umuntu atambutse nkamubaza ntariko ko mbona usa n'umuntu wangiriye neza namubaza ibyo yangiriyemo neza akambwira ngo ntago ari we namwibeshyeho imyaka iragenda bibiri n'igice hafi itatu muri iyi myaka ishize haza kuza umusaza aza ari mu gitondo cya kare tutari twasohoka mu nza akomanga urugi akomanze urugi nasohotse njya kureba umuntu ukomanze arambwira ngo ni wowe mukaza yire grace kuko hari umuntu wegeze kumbwira ngo mukaza yire grace akamamagara mu gitondo akambwira ngo nzapfa ntagize abana nk'abo yagize najya mu isoko inda yanjye igaturikirayo icyo gihe nanze kumwitaba nanze kwikiriza izina mbwiye numva ko nawe abaye nka wa muntu wangiriye ko byari mu gitondo noneho nanga kurigikiriza arangije araseka arambwira ngo none se ko wanze kumbwira si wowe imana y'isi zinuhiriwe rusi ndavuga ngo ni njyewe kuko nari numvishemo izina uwiteka yanyise byatumye mvuga gutyo ndangije rero arambwira ngo mva narinje kukubwira ngo umutima uhagaze ujugunya amahoro yawe ngo wahagaritse umutima cyane ushaka abantu wagirira neza bakugiriye neza ngo biture ariko Imana iranumye ngo nkubwire ngo abantu wagiriye neza ntibari abantu bagenzi bawe ni abamarayika Imana yakoresheje arambwira ngo ni abamarayika igituma uri bubyemere kuko numvishe mbihakanye numvaga abamarayika badashobora kuba mu bantu abantu nyine bagenda mu isi nta mumarayika wabonekamo numva ndabihakanye ndamubwira ntaho urambeshye rwose numva ndabisetse arangije arambwira ngo ikimenyetso kigaragaza ko ari abamarayika bagutabaye Imana yibutse utujerekani tubiri tw'icyayi cya mukaro na protomanje ebyiri zirimo udusahani umunani wajya kujyana kwa muganga ugasura abarwayi badafite ababasura warangiza ukabasengera ukabatuza ugataha Imana yibuka icyo kintu waragikoze kandi umaze iminsi waragikoze ati igihe cyarageze ucika intege kubwo ubukene wahuye nabwo ntiwasubirayo atariko Imana ntiyigeze ireka kubyibuka ati niyo mpamvu igushakiye ubutabazi butandukanye n'ubwo wari usanganywe irangije arambwira ngo mva ikimenyetso kigaragaza ko ariyo yantumye ntago nzi nanjye sinari nkuzi ariko niyo yakuntumyeho irambwiye ngo nkubwire ngo buriya baje kugusaba amagana ane ko bagusabye amagana ane hari umuntu wari wabwiye ko ufite amagana ane
ntiwari upfukamye imbere y'igitanda cyawe uri kuyibwira ngo ufite 400 ihereho igutabara. Icyo nicyo kimenyetso cya mbere. Icya kabiri barakubwiye ngo nta mifuko ufite mu nzu reka bajye kuyikurebera. Basubiye aho bari baturutse bajya kureba imifuka barayizana bajya kukujugunyira ziri hamuka. Ese bajya kuzijugunya waba warabakurikiye ngo urebe aho bazishyize. Ndavuga ngo hoye. Ese hari n'umuyobozi n'umwe wageze ubabuza kujya kuzijugunya? Hoye. Arambwira ngo iriya yari imyuka mibi bari baguteje kugira ngo bagusebye bakwite n'umurozi. Ntabwo zari imbwa zisanzwe kuko aho zari ziri niho Uwiteka yabirangirije. Ntabwo bageze bajya kuzijugunya kuko ntawe zigeze zinukira ngo avuge ngo izi mbwa bazijugunya ahangaha kuko zari nyinshi. Rero arambwira ngo ntuzongere kubatekereza ukundi. Imana izagikoresha ubutabazi bitewe n'uko yabanye nawe. Hanyuma mukayisayire ibyo byahise birangira abo bantu nta bindi bakomeje kuguteza? Ya na bindi bongeye kunteza ni ibyo banteje. Nicyo ngicyo cyo kujya mu isoko Nyabugogo ngiye kurangura inda yanjye igaturikira mu isoko umuntu yambwe ngo nzapfa nagize abana nkabo yagize. Ibyo byanteye gupfa iminsi itatu. Ku munsi wa kane ndagaruka bagiye gutegura serikere. Shima Yesu ko yankuye mu rupfu nkagaruka. Kubera iyo nda? Kubera iyo nda. Nari mfite inda y'amezi hafi arindwi. Baguze serikeye? Isubirayo. Byagenze gute? Tubwire nabyo muri makeye. Buriya. Nagiye Nyabugogo mbega narabyutse. Mbyutse mu gitondo. Ndasohoka ngeze ku muryango nsanga umuntu yanyiteguye duturanye kubera yari atuye imbere yanjye. Nasohokaga nawe ndeba kuko nawe yasohokaga ndeba nanjye mureba nsanga yanyiteguye. Arambwira ngo mukazayire grace. Ndamureba sinamwikiriza. Arambwira ngo ni wowe ndi kubwira unyumve ngo uzapfa utagize abana nk'abo nagize. Ni we wa murozi nyine wagiye undoga ibyo byose. Ariko baguhoraga iki ibyo byose wagiye wakomeje gucamo? Ibyo byose iyo utekereje ngo umuntu twasangiraga. Narahimukiye mimukira tuhagura amazu. Tuhaguza amazu tuyimukira batubwira ko hawe umurozi uroga cyane. Ariko njye sinabiha agaciro. Numva ko umurozi atakuroga utamugiriye nabi. Numva ko umurozi atakuroga utamututse. Numva ko mbega utamugiriye nabi ntacyo yagutwara. Numvaga umuntu aroga umuntu burya wamugiriye nabi. Niko nabitekerezaga. Nahaguze rero mbizi ko hari umurozi ariko ntamuzi uwo ari we. Abantu bavuga ngo n'abandi banze kuhagura ariko njye ndahagura. Magura n'amafaranga atari menshi cyane ariko uhagura wizeye Imana uvuga uti nizeye Imana numva ko nta muntu wagira icyo ntwara. Nuko ndahaba nkomeza gusabana n'umurozi bamwita umurozi. Turasangira kabisa n'agahiye. Nagira ikintu mbona nkamuha nawe yagira icyo abona kampa. Noneho nyuma za kukwisubira tubana turi amahoro. Igihe kigeze naje kugera igihe ntera intambwe njya muri botique. Muri make yabonaga ugenda ni ishyari yakugiriye. Nagiye muri botike nangiye gucuruza akajya ashaka ko mudahira nk'uko namudahiraga ibyo mu rugo. Yego. Igihe kigeze ndamubwira ngo ntibishoboka uzajya uza ngo ukope uzajya unyishyura. Ariko ntabwo najya ndaha ibintu byo gucuruza. Ntabwo gucuruza ntabwo nanone wahomba. Nuko nibwo yambwiraga rero ngo ntangiye gutera ikibuno hejuru ngo azanyereka. Hanyuma tubwire uburyo waje gupfukazuka rero. Ubwo amaje kumbwira iryo jambo ko ntazagira abana nk'abo yagize nibwo bwakeye mu gitondo njya mu isoko Nyabugogo kurangura. Yari umugore yari umugabo? Ni umugore w'umumama. Njya mu isoko rero ngiye mu isoko ndimo ndarangura munsi hariya kwa Mutangana nyine hariya munsi y'umuhanda amazu batarayasenya. Maje kurangura bitondo ndukeya tw'imboga ndimo ndambuka ngeze mu muhanda muri kaburimbo hagati. Numva inda irituze ijya imbere ngiye kumva numva ngo turi ishwanyukiramo imbere urushunzi rw'amaraso ruranaga. Byagerageje ko imodoka zose zihagarara mu muhanda hagati ariko abantu baraza baranterura banjyana ku ruhande. Ababyeyi bazana ibitenge biranga, bazana ibitambaro biranga. Abantu benshi bari banzi kuko hariya Nyabugogo nari naranahacururije ibintu by'amafi. Nuko biranga byanze bagatega imodoka ati twamutwara arimo kuva gutyo
nuko baranga velomoteri niyo yanjyanye injyana ikinyinya tugeze ikinyinya barakaya kayabiranga bama transfer ngi kibagabaga ikibagabaga rero ngezeyo mbabwira ibyambayeho hanyuma umutware twari tukiri kumwe rero yari yasubiye mu rugo avuga ngo reka ngende nge gutwara ibintu byari bigize byari biraho nari nabiranguriye abijyane agaruke kundeba ubwo rero ansiga kwa muganga ndababwira nti rero natumye umuti kugira ngo bagende bambwire umunyamasengesha nsengere narangiza bashakira umuti banzanire kuko ibi bintu biturutse ku burozi ntago biturutse kubwo kuburwara ntago nari ndwaye nta n'ikibazo nari mfite ni umuntu wambwiye ibintu none bihise bimbaho rero nkibibabwira barambwira ngo ibyo ntitwabikurikirana amaraso agiye kugushiramo nibwo bahise bankorera critage banshyiramo gutyo nyine nuko mpita ngenda birangira ikinya kimperanye iminsi ibiri rero nibwo babwiye umugabo witwa Rutaganira w'umudokteri wari uri Kibagabaga hanyuma Rutaganira aravuga ngo nimumureke mu mutwikire mu mwihorere gusa mu minsi ibiri ku munsi wa gatatu nzababwira icyo gukora rero ku munsi wa gatatu niho byabaye ngombwa ko bavuga ngo byarangiye urumva ariko yari yangiriye imbabazi Imana n'Imana yabikoze kuko yamuhaye iyerekwa hanyuma Rutaganira ntago yegeza atuma abanjyana muri moruge rero naryamye aho ngaho iminsi itatu irashira yavuga ngo amafaranga 500 yishyurwa igitanda ntago yatuma umuntu umujyana akiri muzima ndabizi ko arimo kuzerera hari ahantu ari ntabwo uyu muntu yapfuye rero iminsi itatu ku munsi wa kane bagiye kuzana serikere abatari bizeye ko ndiho urumva umugabo wanjye yari umudivenge ndi umurokore hanyuma rero mu myemerere ntago twahuzaga rero ntago bamubwiraga ngo abyumve byabaye ngombwa ko avuga ngo no gushaka ukuntu twashaka ukuntu tuzaya gushyingura nuko bari gushaka serikere ibintu bikomeye nyine urumva bashaka kuza gutwara umurambo nibwo Rutaganira yabatumyeho arababwira ngo muze serikere muwe muyihoreye sitati ishize ku munsi wa kane urumva atari urupfu sibyo Imana yangaruye arangije arankubita iminota 30 irarangira hasigaye 5 nibwo nazamuye umutwe ndawuzunguza bahita babona ko nyiriho yasangarura muri ubwo buryo ariko nakuyeyo ibintu byinshi cyane naraganiriye n'Imana naganirijwe ibintu byinshi bitandukanye rero Imana data wa twese ni nziza igibana n'abantu bayo ntabwo igibareka ngo ibatererane nubwo baducira akobo ariko iducira akanzu nubwo bategira tegura nubwo bagambirira ikagamburuza nta mpamvu yo guterwa ubwoba n'umwana w'umuntu upfa mu kanya gato akibagirana kuko ijambo nasomye riravuga ngo ntugatinye umwana w'umuntu upfa nk'isazi mu kanya gato akibagirana Yesu yangiriye neza rero mu buryo budasanzwe na n'uyu munsi aracyari kumwe nanjye nagiye mpura n'ibigeragezo byinshi ariko ibyo bigeragezo hamwe no kwihanganira ibitugerageza Uwiteka akagomeza agendana natwe akatwitaho ntatureke ntadutererane nakagombye kuba naribagiranye cyangwa narabaye umubyeyi wo kwiheba nanjye ngakora nk'iby'abandi bakora ariko numva umubyeyi wese uhuye n'ibibazo akwiriye kwiyegurira Imana Imana ishoboye byose ntakibasha kurogoya imigambi yayo ijambo yakuvuzeho riruta iby'umwana w'umuntu yavuga kuko iyo yavuze ngo uzarama urama kubera ko abantu batabishaka ukarama kubera ko imbaraga za Satani zitabishaka ariko ukarama kuko Imana hari icyo yakuvuzeho icyo yatuvuzeho rero kiruta icy'abandi bavuga Imana ishima hari byinshi ntago ari ibigusa hari byinshi yadutambukijemo no kuba twicaye hano nabwo n'ubundi buhamya yatugiriye neza umwe yo wite kugeze ku marembo doruje gukubura inkozi zibibiye sarakubuye dore Yesu mwamaje gukubura nimwiyeze nimwitunganye kugira ngo Yesu mwamata bakubura muve mu byaha mukiranuke kugira ngo Yesu mwamata bakubura ubimenya niba uzima visama aradashira
data turakuzamuye dukeneye imbaraga z'umunyutse hembura abasore hembura abagabo hembura abagore hembura abakobwa duhe imbaraga dutumbagire dutumbagire dutumbagire